Tukomereza amakuru mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Shangi ahari ahantu hamaze iminsi hacumba umwotsi uturuka mu butaka kandi nta muntu wahacanye abaturage bakaba basaba ko inzego zibifitiye ubushobozi n'ubumenyi zibafasha kumenya icyabaye muri ubwo butaka. Teogene twibanire arakomeza. Nukuri narabibonye. Biri mu mudugudu wa Nyakagano akagari ka Burimba mu murenge wa Shangi. Aha twari tutaragera ku nkuru neza. Nibwo twari tukigera ku santere ya Kamina aho usanga abaturage benshi bategereje uza wese kureba ngo bamuyobore. Mbo igihe cyarageze tukajya tubona umwotsi hari nko mu kwa gatanu kitariki 15. Noneho ariko abantu twari dusanzwe tubona umwotsi ariko nta muntu witega byitaho byo kuvuga ngo wenda ngo yaba arahantu hahishe. Twagiraga ngo nyirashuheri. Noneho rero burya mu gihe tubibonye twa abantu batanyaga kuva teste yaba arahantu bagiye guhakura wenda bagasigamwe umuriro. Aho ibyo biri kubera turaharebera hakurya ariko aho tumanukira kuhamanuka ni kimwe mu bizamini bigoye cyane. Bisabye kumanuka bya gisore ariko tugeze neza neza aho twareberaga kure. Ni munsi y'umusozi ubonye akaningura ureba hejuru yawe ugira ngo ugiye kugwira cyangwa se urawikoreye kandi ni ubutare rusa. Haragaragara gisa n'uruhira ndetse hari n'ibiti byakundutse biturutse kuri uko gushya. Nimwumve uko abaturage babivuga. Bitangira byatangiye nka saa yine z'amanywa. Imaze gutangira saa yine z'amanywa tubona byatangiye ku cyumweru. Tubona umururi kwaka ariko turavuga ati se ni abana bataye mu gishira bagiye guhakura. Tubona turavuga ati reka tubireke bukeye umururi akomeze. Bukeye nabwo umuriro urakomeza icyumweru kirashira ikindi kiraza tuza kureba aya mabuye niyo azamukamo aya niyo yaka turagurika aya ngayo ureba urabona ibibuye urabona niri yabaye amakara ntugire ngo ni igihuru gishye utabitwa gutwara ibintu nabi na mabuye yaka nyirizina akaka igihuru byegeranye ntibishye nawe urabiruzi ubwo twahageraga byasaga n'ibyazimye ariko mu mwanya muto umwotsi utaruhari utangira gucumba. Twageze kandi murabona ko twageze utari kwaka ariko igihe kirageze utangiye uzamuka ushabira ututumba uburaba mwinshi cyane ku buryo uribuze kuza guhinguka ruguriye. Ahantu munsi y'urutare hahoze ingo hitwa mu mudugudu wa Rukohwa ariko hashize imyaka igera kuri 5 zihimuwe ku mpamvu z'ibiza. Haguye umuntu baratwimura. Ubu harakorerwa ubuhinzi ariko bikimeze bityo inzego z'ibanze zabaye zibujije abaturage kugira imirimo bakorera. Icyakora hari bamwe bakiri kujyayo nubwo icyoba ari cyinshi ahubwo bagasaba ko inzego zizi ibyo mu nda y'isi zabarebera ikirimo. Twebwe twumwa dufite ubwoba kumva ari ikibazo mbega kumva ari ikibazo kubera ko byaje uko byaje nta ukuzi ndi guhinga nyine none se nakwicara none uko harimo umuriro nkamwe rero nk'abanyamakuru mwadutabariza wenda mukashakisa abantu bafite ubushobozi buturenze bakaturebera nta rwego na rumwe ruragira icyo rubivugaho icyakora birasa n'ibidasanzwe ibyo abantu batekereza ku cyaba kiri kuba ni byinshi. Uyu musozi numvaga bavuga ko Nyakaningura bamo peteroli abandi bakavuga ngo hari igihe ngo abamo lisansi ngo kera mu bihe bya mbere njyewe na ntaraza ku uyu musozi bavuga ko abazungu ngo baje barapima ngo baravuga ngo bamo peteroli turavuga ngo ese iramutse ariyo peteroli ibihuru ntibyashye niko twe twatekereje nyire nk'abantu. Eugene twibanire ishangi mu kugerageza gusobanukirwa n'ibijyanye n'imvano y'uyu mwotsi RBA yegereye inzobere mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi na mine ni Professeur Digne Edmond Rwabuhungu Rwatangabo. Mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Adolphe Tuyisenge aragaruka ku mpamvu z'uriya mwotsi akanabwira abaturage kwirinda kuhegera kugira ngo badahumeka uriya mwuka. Event zisanzwe ziba mu bishanga birimo Nyiramugengeri hariya ntago yari isanzwe birashoboka ko ariyo ariko ntago wabyemeza burundu utahagiye nicyo nababwiye nkitangira ntago turahagera ntacyo twabemeza ariko ndumva bihuye neza na za allusion za fond de vallée nubari byari kuba byiza binatworohera iyo tubisanga ari mu gishanga ariko ndumva amafoto mbona ngo ni ku musozi rero iyo iri ku musozi
biragomba gusobanura uwo musozi uhurura gute n'igishanga nizo formation ziba normally mu gishanga zibonetse ku musozi gute ese kuba ari ku musozi nubundi dusanga tumenyereye birunga hari isando mwagerageza guhuza hagati y'ibyo bintu ikirunga buriya process ikirunga kuvuka ni process ndende cyane nago bivuka kuriye buriya ibanza kubaka inzira ya magma iva mu nda y'isi izamuka mu kirunga hariya nago ari ikirunga nacyo turamenya nitugenda tushobora gusanga hari icyo twita fire izamura magma nabyo birashoboka ariko iyo nago yari kuba izamutse ahantu hatoya cyane kuriye yakabaza mu kahantu henshi atari ahantu hamwe gatoya kuriye niyo mpamvu mvuga ni mwihangane tuzabikorera ubushakashatsi bwimbitse tuzababwira neza ibyo ari byo ariko ibyo ari byo byose ni natural phenomena bikunze kubaho bitunguranye yego ariko bikunze kubaho ni nayo mpamvu tuvuga tuti niba ari nyiramugengeri turaza kubimenya vuba cyane kuko nitugerayo turafata sample nitufata sample turayikoresha laboratory test turahita tumenya ibyo ari byo ko possibilité ya kabiri noya nuko haba ari ka kuko ari hafi ya lake kivu risque yo kuvuga ngo na gazi yagiyemo ntago twabirekeraho tuvuge ngo ntago ihari iniyo possibilité ya kabiri possibilité numvise mu binyamakuru bavuga bya petrol na gaz ya petrol ni muri ria zone na indices za oil nyinshi ziriho donc urebye ni ziroshe nago ari zibika oil mu bisanzwe abika oil mu butaka busanzwe nago bubikwa mu misozi ya za basalt ikindi nakongera na batura Rwanda nabo babibonye yego nabahatuye muri abahatuye icyambere no kwirinda kuhaza buri gihe kuko ibyo ari byo byose bizana imyuka mibi ku buzima nago ari byiza kugenda buri gihe kuhumeka iyo myuka kuko nayo tuzayipima nayo tuzareba ikirimo ariko kenshi nago ari ikintu cyiza ariko ntibagira ubwoba na shetani yavutse na bintu by'amarozi na no ibyo nago bihari